Safi Madiba yafashe umwanzuro nakwita ko ari umwanzuro ukomeye cyane ni umwanzuro wo gushyira ukuri kose hanze ni nyuma y'ibiganiro bitandukanye Judith umugore wa Safi yari amazemo igihe hano mu Rwanda ku ma YouTube channel atandukanye agenda avuga ko abantu bavuga ko we n'umugabo we bashwanye ibyo bavuga batazi ibyari byo hanyuma Judith yagiye agaragara hirya no hino agenda bihamya avuga ko we na Safi Madiba bakiri kumwe kandi babana mu nzu nk'umugore n'umugabo Safi Madiba rero ibyo ngibyo yarabinyomoje mu kubinyomoza navuga ko ndi mu bantu ba mbere bacukumbuye iyi nkuru cyane nkayinjiramo hanyuma uwitwa Judith yaje kuvuga ko ufata ku mavuta ibyo avuga ntabyo azi kandi rwose yiteguye kuzarigafata ku mavuta kubera ko ufata ku mavuta ibyo akora biba ari ukumusebya ubwo ngubwo ibyo ngibyo Judith yabivugaga igihe nari natangiye gukurikira kuri iyi nkuru mbwira abantu nyamara uyu muntu nubwo atubwira ko we n'umugabo we bakiri kumwe bakibana neza nta kibazo ariko hari indi nkuru iyo nkuru rero igihe natangiraga kwinjiramo mbitangaza uyu mubyeyi byaramubabaje cyane ndetse kugeza nubwo anyohereje audio ivuga gutyo ndi mu buryo ariko sindasinzira ahangaha twari turimo turaganira gatoya reka nze nkumvisha kandi nkumvisha kandi nandimo mubaza ati se bimeze bite ko nshaka balance yawe no kuvuga balance mutangazamakuru ni inkuru ufata ku mpande zombi ni inkuru ufata ku mpande zombi ukumva icyo Judith avuga ukumva n'icyo Safi avuga hanyuma rero mu gihe nari ndimo nshaka icyo Judith ayavuga kuri aya makuru we yansubije gutyo uretse wumve ibyo yanyisubirije ese ubundi wa mugani fata ku mavu ntabwo waba ufite ikibazo cyo mu mutwano bakaba batabizi icyo kiganiro nkohereje cya kabiri uvuge ngo niba hari abantu bakundana ngo ni twebwe none uze wongere uvuge amagambo wivuguruze ufite ikibazo cyo mu mutwe ubwo busesenguzi ndumva wazajya kubukora kuri mama wawe uzibeshye mvuge mu kiganiro uvuge izina Judith ubyo uvuga ngo barareportinga nyine tukureportinga umaze kubyimba wa mugani ngayo nguko ayo niyo magambo ya Judith yanyibwiriye ubwe ubwo namusabaga balance y'iyi nkuru ya Safi Madiba ndetse mubwira ko we nubwo agikomeza kuvuga ko bakibana ariko amakuru mfite avuga ko batandukanye kandi hashize umwaka n'amezi atandatu batabana mu nzu nk'umugore n'umugabo hanyuma rero uyu mumama ni gutyo yansubije ngira ngo murabyumvisha ati fata ku mavuta umaze kubyimba rwose niba ushaka gusesengura uzasesengure mama wawe hanyuma reka mushimire ku gisubizo cyiza yampaye ariko icyo gisubizo nanone dufite n'igisubizo cya Safi Madiba we noneho yemeye kwirekura avuga byinshi cyane byerekeranye na Judith avuga uburyo bamaze hafi umwaka n'amezi atandatu batandukanye Safi Madiba kandi yahishuye itariki ya nyuma baherukana kubana nk'umugore n'umugabo avuga ati njyewe duherukana ku tariki icumi z'ukwa kane 2020 uwo munsi nibwo twatandukanye nibwo nahavuye byinshi rero by'uko story yagenze Judith we avuga ko bakibana hanyuma Safi Madiba noneho yaje abikonfirima abitereka akadomo atubwira byinshi cyane avuga ko we na Judith bamaze hafi umwaka n'amezi atandatu baratandukanye ko kandi Safi yatangiye procedure yo gusaba divorce gatanya ariko iyo gatanya uwitwa Judith adashaka kuyimuha kandi ari mu Rwanda mu rwego rwo gukwepa gusinya iyo divorce reka twakire Safi Madiba ku murongo wa telefone ni ikiganiro cy'iminota hafi 8 twagiranye tuganira kuri iyi ngingo njyewe ndabizi ariko procedure ya divorce ntabwo irasinywa ejo bundi njyewe ahantu mba mba mu mujyi bita Vancouver mu mujyi bita Calgary mujyi mbamo n'umujyi abamo ni mukwamba mu rwego rwa South Africa bata fata ni njyewe kuri
kwibwirira nta cyo cyaba kuri kumwasi mu giruko cy'abakuru kugira ko kwibwirira nima mara kuri gusobanura haro kuno buri yamani muri abahanzi duceceka cyane akenshi tugaceceka urumva nta gutwi ngukuti sinajya kuvuga ndavuga ndavuga abantu bajya mu ndi umusazi ntabwo ujye mu byeri murabizi uhora kera ntabwo gutana amagambo mu itangazamakuru abiri umuntu aravuga uje uje saranzwe akanyuriza tu urumva kugira ngo nabyumve neza rwose twaje kwanjye nabi cyane ariko nabi nabi sinzi niba uzi gusara umuntu nabi sinzi niba ubizi twaje kwanjye nabi umwaka ushize twabanaga mu nzu twaje umwaka ushize ku itariki icumi z'ukwa kane impamvu nziruka ni uko ziri no muri dosiye ya polisi njye nawe njya muri polisi ejo bundi uno mwaka nafashe ideni njya kuri kayigali ndamuhamagara tujye gusinya divorce navuye aha ngaha ngo ngo turasinya divorce ngo mwarakara ngo byarangiye mwe no musinye divorce ndagira ngeze kayigali twize mbere y'umudage ngo yahagaze ko imishinga myinshi ntaze ejo byaba gusinya nabaye twana gusinya ngomba ngo tegereze undi mwaka ngo utegereze umwaka asengeye nta mwana afitanye nawe nta nzu mfitanye nawe oke umubare wanjye arambwira ati mwihorere turafayiringa ipapuro tuzamuhereze tuzamuhereza kuri aderese ye azayizina iyo ari gusinya ku neza urukiko amuhereza ipapuro niyo porosedire nayigeze uri kubyumva uwo mudemu kugira ngo nabyumve neza twatandukanye na uburyo na polisi niyo na polisi yabigijemo polisi ya kanada ntabwo rero kwa mwahamagaye sinze kuvuga nabo umukobwa njyewe nta munyapfukamano nasebyo turi abantu sinze kuvuga nabo umukobwa ikindi nta n'umwe naje kukubuza ngo n'umuvugishe cyangwa wenda ngo umukwangishe njyewe gahunda kuba yagura rwumu yawe kuba nta rutuke nta kintu babibwiye rwose sebyo dore nk'ubu nafashe umwanzuro umuntu wongeye kwandika muri kapusule kayisamo wasafi ngenda ripotinga yutube cyane amaze impamvu njyewe nisobanuye mbwira abantu nuko izina ryanjye ariko ni amakuru bro none se ko ari amakuru kandi tuba tuvuga ibiriho umuntu aba agushyira hasi gute safi ariko nawe ntugakunde inkuru ziri positifu gusa none se iyo umuntu yakuvuze neza kubera icyo utamuri potinga none oya ariko njyewe ariko hari icyo gihari nk'iki ngiki fata gihari nk'iki sibyo njyewe niyo mpamvu nabyo ntabwo yakunguka njyewe sabe nawe ngiye gukoresha televiziyo judite ntacyo bintwaye rwose ntacyo bintwaye afite poro nyinshi cyane umuntu ukundi mwuka bivuga njye ntacyo bintwaye ariko njyewe igiti cyane mfite ibibazo bikomeye n'uwo muntu njyewe ubwo arabyibwira ngo nibyo akora mbere ubwo ari ukuvugana nawe njya kumukopera hamwe ngo nzakwangiriza izina wowe ngo mfate uko uzaca ku kazi kwa nsanga we dukanje ni uko umuntu yambwiye baba niyo amaze umwaka umwe n'igice urumva atandukanye n'umuntu amukwiye kugera nta kibazo ibyabaye byose se ngenda umuntu mukuru ushaka umuzingo wo gusura ubuzima bwanjye ubuzima bwanjye ahandi arakumuriye nabi nkumbuye uburyo nageze hano agafata ibyangombwa byanjye akabijugunya mu mazi hamurahira kuri polisi bakaba ibindi byangombwa byanjye ibyo byanjye byanjye yarabitanga bafite ni kesi afite ahangaha nsanze navugana ayo mafaranga yirirwa avuga ngo wumve agakeke umutwe akigongesha akikubita hasi bakaba amafaranga yasiranze ntabwo uba ushaka kujyamo cyane kuko ni bindeba njyewe ariko njyewe niba mubwiye mpamvu yari gushyira hasi izina ryagirire niba ushaka kuba umusitari niba ushaka kuporomotinga firime zawe kora ibintu byawe umufashe mu poromotinge aguhere ubwonko zawe akore ibintu ariko njyewe ntakiri hasi kuko yari afite izina uyu ngiyo abantu mugiye mbana natwe cyangwa turacyari no mu tuzi turimo uriho kumushyuzinga abantu mpamvu uriho kumushyira mu bibazo njyewe hasi nta nshaka ntakubwira cyane njyewe ubu tuvuga na buriya fata ku mavuta ubonye hagahinda mfite ntabwo wakumva ibya divorce ibya divorce ni kuvuga njyewe divorce gusa si ntigusobanure njyewe njyewe ni njyewe amaso divorce uri kumva we rero nk'umuntu nyine uriya divorce ni ahantu no mu rwanda niko bimeze iyo umuntu wasa divorce uri kumva iyo uyake atarabyanga iyo abyanze icyo amategeko areba akubaza impamvu wabyanze niho babareba bati agasobanura ati yenda ufitanye umwana ufitanye amatungo urabyumva ibintu byose ntabwo divorce ni posadire bigenda bityo so we nabwira ati nta kuko nta kindi kintu nta mutima afite yatuma yaba gusinya divorce ukeye kuba nyine ndagutinza gusa yenda bimutinze nawe kudasinya bimutinjije gusa
None se amakuru avuga ko Judite ari kwitegura namara kugusinyira divorce afite igikwe kandi nawe uri kano kanyu bana n'umugore urayavuga iki? Jewe ntabwo nzi ibintu bya Judite. Mbibona kuri YouTube nk'uko mubona. Nafashe nje kari kari. Ugiye mwasinyira divorce nazo yakambira ngo kuinosi. Nje se nje bya namba bati ufata indege uri kumva. Hakena nagerayo akangusinya ngo mbona kwa kunesha umutwe babyumva. Uroba rero buzima bwe bafite ngo mutipe ntabwo mbizi kuko n'umuntu atari ukuri afite ibintu bye. Ese umuntu uzaho turabanza uwo mukobwa arazajya anavaho navaho hafi n'ahantu mba hafi nabo sinzi ahantu atuye umwaka n'igice umwaka n'amezi barakuva mu bibiri mu kwezi kwa 2020 mu kwezi kwa kane ku itariki icumi kugeza ubu ngubu ubu ari igihe kirimo ariko umwaka n'amezi ariko agera mu munani. Usa que eu estou só buscando a barra. O outro que me dá cá. Tu fala, você é o que você.
twinjiza amafaranga y'umuziki fata ngo kubizwe twinjiza nga izo za YouTube zasize abantu ninde muzahibira ibihumbi cumi by'amadolari akabifata sesengura na kibazo ariko byinshi nakugenda ntabwo nakubeshya na content yawe nako sinakube buto yasi content yawe ni fresh kabisa ariko kugira ngo ukore neza jya wumva side ebyiri umenye ibintu fresh ufite n'amakuru manani bizaba ari sawa cyane ngiye kuba murasibye kujya kubeshya fata ngiye niyo wavugana ntacyo nabivuze ngiye mvuze ntacyo nakoze ntacyo nabivuze kuko mba ntagikoze mba ntagikoze nyine ntacyo mbeke ariko ngiye murabwira leta ariko ngiye birambabaza birambabaza barabaze kandi baratuvuze bashaka kudushyira hasi turakica aha ngaha imana iracyaturinze fata ngiye urabizi ngaye nguko rero ni ikiganiro kirekire nagiranye na Safi Madiba arimo avuga ibye n'umugore we avuga ko ategereje ko babaha gatanya kandi ko we yarangije kwaka gatanya ariko Judite agikwepa kwepa urukiko mu rwego rwo kugira ngo amusinyire gatanya Safi Madiba kuri ubu ngubu akaba atuye ahitwa Vancouver ni hariya muri Canada mu gihe Judite atuye ahitwa muri Calgary Calgary na Vancouver harimo intera nini cyane